Nijoro nari ngiye kuryama, nuko You will move out of this house. nabonye umusozi wa Sinayi. Twawuzamukaga turi babiri, ariko we nabonye wasigaye. Wansize kandi nonaha turi kumwe. Kwibwirira, garukira amasengesho pe. Kandi amasengesho njye mba nyarimo da. Ngiyo wandijije mba ngomba kugutirurira neza, nukundiza ibyo twumvishe nibyo mba ngomba kwita ngarura. Fata safa nose, ntakanga kugutirurira. Ubigenjeje gute? Ariko warakoze nyine. Umukozi w'Imana rero tuba tugomba kugarukira amasengesho pe. Tuzayagarukira da. Nijoro nari ngiye kuryama, nuko nabonye umusozi wa Sinayi. Twawuzamukaga turi babiri, ariko we nabonye wasigaye. Wari wansize kandi nonaha turi kumwe. Mva nijoro njye nari ndi kumwe nawe. Umva rero, umukozi w'Imana rero, icyo nakwibwirira, garukira amasengesho pe. Kandi amasengesho njye mba nyarimo da. Ese pasite, wabonye ukuntu cyagiye Imana yari ifashe irakibirindura, irampamagara ati "Safari", nanjye nditaba "Karame". Umva rero Safari, icyo nakubwira mwana wa mama, garukira amasengesho pe. Oya, amasengesho njye ndazaga buri munsi da. Nese ujya umbura? Uzi ko ndi dirija ngo abana diyakoni. Uri n'umupasiteri. Kukugira inama. Uri na Kukugira inama mwarimu. ngo ubujyanama pe, kuko reba ndi kubona ibyo ndi kugukekaho, niba bari byo uraje uje mu muriro. Ntise ugiye kunjyana mu muriro nonaha? Ntabwo uzi ko ntinyaga umuriro? Utinyaga umuriro gute si wagarukira Imana ukava mu byaha? We, njyewe Imana tuba turi kumwe buri munsi, tunaragendanaga. Ubundi ngenda kubwiraga mwarimu, kera nari ndi wa musafari w'umusinzi, w'indaya, w'umusambanyi, nanibaye aho bigeze, nagurishije n'igitenge cya mama. Uri kumva natarahindutse? Ubu ngubu ndi Safari ugendera ku mahame y'idini, y'itorero. Ese urabizi nawe, ngenda ubahaga, hari ubwo bagiheruka kumfunga. Ijoro ryashize rero hari umusozi twari turi kugendaho, turi kuwuzamuka. Nagiye mbona wowe wasigaye, kuko rero nutagarukira Imana uraje ujye mu muriro. Oya, ntabwo nari nasigaye, kuko izo nzozi uze kuzisubiramo neza da. Mwana wa mama rero, gukorera Imana bituma wakira umugisha w'Imana pe. Dore ukuntu iyo uri kuvuga ijambo ry'Imana rero, ugahora uri gusenga, ushishura ukumva ukabika ibongo. Ndetse reba ukuntu mba meze, warebye agakoti kanjye. Ese bino byose wabaye gutya kubera ijambo ry'Imana? Salama. Mvana ubwo bupfunzi bwawe bumeze nk'ubw'indogobe. Safa, ni wewe, ni Safa buriya rero. Ubwo bupfunzi bwanyu rero ngubw'indogobe, Imana izabutwika. Mani izabutwika si ni wowe uzaba uri gucana uwo muriro, ku buryo uzi abizashiramo n'abizasigaza, ku buryo wowe utajyamo. Ubugabo bw'iki gihe busigaye buraba buri mu bikira. Safari rero, atanga kubwira cyangwa Safari bo nuko nyine mba ngezeyo. Tuzi ko nyine njye narinje nyine kukaguhereza nyine kumva kugatirura. Nageze nyine wa mukobwa ndamukora, ndamukaraga, ndamukongoboye. Subizi si Imana njye ndi mubi mwana, mba naramukongoboye nyine. Maze kumukongoboza bo ndangije kaka kingizo nyine, nase nkagarura. Isikari. Nase ngo njye nagasigamwa ndo nagasiga buriya. Ngewe iyo wandijije, ni ukuvuga ngo ngiye iyo wandijije mba ngomba kugutirurira neza, nukundiza ibyo twumvishe nibyo mba ngomba kwita ngarura. Fata safa nose, ntakanga kugutirurira. Ese wabigenjeje gute kugira ukagaruka? Ntabwo nakanga kugutirurira mwana Safari. Wabigenjeje gute? Ariko warakoze nyine. You will Safari, move Safari out of this house. Buriya Safari, kugira ngo kagume kuba gutyo si biba bisaba gutegura. Buriya ni ukuvuga ngo iyo umaze kugakoresha kumva ukongera ukagasiga amavuta y'ubuto, ukongera ukagatirura, ukongera ukagatirura n'inshuro 90 wazikoresha. Ndi kwibuka. Ese ndago kacitse mwa? Sha Safari, kubizi wandiza mwa ngaca ibintu mwa wandiza ngabica. Ese abakobwa bukeka ko batagaca? Batagaca si gute? Njye mba nabikoresheje nguko wandegetse njye niyo nanga nanga ngagafura neza, ngakanoza neza, ngatangira amavuta y'ubuto bakagara kwa ko ndi kwibuka nuza kwa se kwa nuza. Kwa wa mwana wa Sebishimbo harahe? Uramuzi. Ndamuzi nyine. Manirakiza yari yandijije akeke kiwane rero, mba nuko mbadagezeyo kumva amukobwa wa ruguru nduza Nyirarukundo. Mba ndamukaraze rero, ndangije noneho kaba karashaje nyine, ubitamo amavuta ga gereserine, agitahiye nyine, ndakatirura. Maze kugatirura rero nibwo nazamutse. Maze kuzamuka rero ngeze harakanga sha, ndajya gushiramo amavuta y'induza nyine nuza. Ndangije kuhakoresha inshuro yindi ya kabiri, mpita ngenda, mpita njya kureba nde, mpita njya kureba ikintu cyo bitaga amavuta y'amamesa ngashizemo. Yamfashe kaca aravuga ati: "Urampereza agakingirizo kanjye," ngo wakangirije araniga byarangemaye sengandida. Oya. Ni ukuri kw'Imana. Sha, nawe buri kumbesha. Mbese Safa, uri kukitegereza ukabona aha ngemba nawe ngenga kamesa neza agasubizamo. Ese wa mukobwa witwa Nyirabushindoke ntago yagaciyemwe? Yagaciye, yari ari kurwana nako. Uriya mukobwa se uramuyobewe? Safa, ko muve muhagaze ha, muve muri mubi. Nibagiwe wari uri kukamba, ntabwo wari kubona ndi kumwe n'umuyobozi n'umukozi w'Imana. Ino nangu uragataye kanyihere kanyihere uzengu nzongera no kukabona. Safari, mwana wa Idore, mama, usigaye ugendana n'abakobanyi. Sinzi ahantu avuye. N'ukuntu twakijijwe. Sinari narakubwiye ntabwo nzongera None se kujyana yino nawe. Bibiliya yumfashe ni iyi? Ijambo ry'Imana. Ubu ni wowe mukobanyi, Safari. Ijambo ry'Imana ukurikurikiza wagendera muri za nzira za mbere. Ngiye kuzisubiramo. Uyu Safari si ajya Uyu gusenga. Ni umukirisitu. Ariko man, nta muntu utazaba umukirisitu wa Kirisitu fembe Safa. Oya. Mwana wa mama, reka kino gikobanyi ugaruke mu nzira nziza. Kandi uba ukiboneye ko mbeje gutirura. Nimba abapasiteri namwe ubwonko mubusigaga mu rugo mugiye kugenda rero biranyobera. Pastor mugena atakamushubira. Urakanze bije ko wari wakandije. N'ubundi ibyo byose bimusubize, ugaruke mu nzira nziza pe. Nabimuhaye. Ni inzira nziza. Oh my God. Umukozi w'Imana, hano duhagaze ni mu nzira mbi, ko nawe waba uyirimo se? Nimba ari mu nzira mbi, ngo tugende ujye kutwereka iyo nzira nziza Wajya ahantu uraziba iri. inzira. Aba ariho tujya guhagarara aho handira. Inzira nziza ari kuvuga ni ukugendera mu murongo w'Imana, Umurongo ugakurikiza w'Imana amategeko siguri y'Imana. Buri muri iyo Bibiliya zangandagiremo Vaho neza. udashyase. Muri Bibiliya rero hari ijambo nabonye muri Matayo ryangoze ahantu. Nuko. Ryangoze ahantu, ryarambwiye ati: "Ugendana n'ibyihebe nawe ukaba ibyihebe." Iryo jambo ninde wajyanditse? Ugendana n'umwana w'Imana nawe ukaba umwana w'Imana. Gusa ni Imana yaba yararyanditse. Nanjye nshaka kugendana n'umwana w'Imana. Umwana w'Imana ninde? Nk'uko mwabimbajije, uwo mwana w'Imana atuye mu mutima wawe. Atuye mu mutima gwawe. Ubwo mutima wagira ni ugw'abazimu bakinira goce disi urukumva rwawe rw'umwana w'Imana. Ariko aba bantu wajya ngo uri diyakoni, kadiyakoni igikoni c'ingurube. Ubwo se urukumva waba diyakoni ukaba muzima? Ibikweto. Kino iki ngiki kiza uburyo Imana ikibirindura. Imana. Imana ikagifata nyine ikakibirindura, ugasanga ubaye umwana w'Imana, uri no Mfashe kugenda mu aka kanya mu Imana ngendo z'Imana. mba imbaraga bano badayimoni. Aguha imbaraga zo kubumba. Batukeshe. Imbaraga zo kubumba, imbaraga zo guhinga, imbaraga zo kwiba, zo Imuha abadayimoni ubwo bakuri. bumamyi turabuhaze. You will move Dore. out of this house. Hacira imbaraga nziza. Fata n'umura rewe, dore oya da. Ubundi buhagurutse ngo ubwire mwari, ubundi ko dukoreshaga imbaraga z'Imana, twakoresha n'imbaraga z'umubiri tukagikubita. Uretse nkwereke, koramo se kiravuga. Mwambabarira. Koramo. Data we, mana we. N'ubundi munsi ko munjyaniye imyenda. Agakiza twakarambika hasi tukivugana inyana yiwe. Reba, kurazanira kumwe na byo. Zeba akanya njye naguhekenya. Oh my God. Reba. Menje gutirura agakingirizo none n'imyenda zirahagendeye ngo ni abapasiteri.